Radio mwari munsi turi kuwa kane tariki 30 z'ukwezi kwa 11 mwaka 2023. Batwinjije muri studio za radio umwe tumanuka mu karere k'ibiyaga bigari ko turuze kureba uko bihagaze imirwano muri Kivu y'Amajyaruguru bimeze gute, ese hagati ya FARDC na Wazalendo na RDF 23 uyu munsi w'ejo hashize kwa gatatu bihagaze bite. Tugaruke n'i Kigali turebe aho umuntu bita General Charles Kayonga yagizwe ambasaderi muri Turikiya nyuma y'igihe kirekire cyane ari ku gatebe aho yaviriye kuba ambasaderi mu Bushinwa, akaba ari yagarutse Kigali rwose yaramaze amezi ari ku gatebe atagaragara shene cyangwa navuga ngo satelite zacu zidashobora kumubona kubera yuko yari ku gatebe. Tuzo no kureba umuntu bita General Kabarebe n'umuntu bita General Vincent Nyakarundi. Nyakarundi turabizi ko akuriye ibintu bya bijyanye n'iperereza, bakaba baje kugaragara bari ahantu muri Senegal, kandi tubizi neza ko umuntu bita perezida wa Senegal ariwe bita Macky Sall yaba yarigeze kuganira na Kagame uburyo bashobora nawe guhindura itegeko nshinga, amubaza uko yabigenza cyane cyane ko afite ubwoba ko uriya Sonko wari wo muri opozisiyo amumereye nabi. Akaba ariho turimo kwibaza tuti se ibi bintu bimeze gute, ni ibiki? Umuntu bita James Kabarebe, umuntu bita Vincent Nyakarundi muri Senegal, nubwo bajishije ngo bazahura na diaspora y'Abanyarwanda n'iki, ariko twe turabizi neza ko bari muri gahunda yo gufasha umuntu bita Macky Sall kuba yahindura itegeko nshinga cyangwa se akiba amajwi, niba azakenera umusada bakamutiza basigaye ntabwo tubizi. Ariko opozisiyo uriya mugabo Sonko akaba ameze nabi cyane muri Senegal, afite abayoboke benshi cyane, ndetse umuntu bita Macky Sall akaba afite ubwoba kubera ko abaturanyi biwe habayemo impinduka aho urubyiru abana b'abasore nk'aba muri Burkina Faso batraore bahinduye ibintu, ndetse muri Mali na Niger naho mwabonye ibintu byahindutse, bakabona ko mu by'ukuri umuntu bita Macky Sall arimo kwibaza ati nzabigenza gute kugira ngo mpindure constitution nanjye niyongeze manda nk'uko bakagame na ba Museveni babigenza. Kagame akaba arigeze kubaca umunsi umwe agiye mu birya birwa mu birwa bya Barbados, iyo ngiyo yari agiye agahagara ku kibuga cy'indege bagahura, ariko abayikurikirana hafi Macky Sall ashobora kuba akeneye ubufasha cyangwa inama z'ukuntu nawe yagira uko abikora. Ariko ikigaragara cyo ni uko opposition muri Senegal ya Sonko nayo imeze nabi cyane, mu minsi yashize mwabonye ko habaye imyigaragambyo myinshi yaguyemo n'abantu ubwo Macky Sall yashatse gufunga uriya mugabo wo muri opposition, ubwo nkeka ko yashatse kubikora nk'uko Kagame yabikoze afunga ba Victoire Ingabire cyangwa bano ba Dr. Kayumba, uburyo gucecekesha abantu muri opposition. Ariko muri Senegal ntabwo bikunda kuko nta bifubagane bibayo, mwabonye ko ubwo bamufunze abaturage bagiye mu muhanda bakaba hafi no kwinjira muri presidence, uyu muntu bita Macky Sall akabona ko ibintu bikomeye akamufungura. Ibi ni bikomeje kugenda tureba kubera ko cyane cyane rero mu biriya bihugu byo munsi ya Sahara birahugu byahoze bikonejwe n'Abafaransa, murabona ko habayemo amarevolution aho abana b'abasore bagiye rwose bakoze revolution bagafata ubutegetsi, ariko bagambiriye guhindura ibintu no guhindura uburyo ibihugu byabo biyobowemo n'abari Abafaransa, aho usanga imitungo yabo itwarwa n'Abafaransa ariko ugasanga abaturage barakennye. Icyo kirimo kugaragara rero ukabona ko nk'Abafaransa igihugu basigaye bafite kibafasha kwiba umutungo wa Afurika ni Senegal ndetse na Niger, ariko ukaba mwarabonye ko na Nigeria ariko ukaba mwarabonye ko ubwo bashakaga kugira ngo
tere igihugu cya Niger bari kubera ikibazo cya Iran mu Bufaransa bakeneye ko kimwe cya gatatu cya mashanyarazi y'Ubufaransa cya gitangwa na Iran bimiva muri Niger ariko Niger ikaba igihugu cya mbere gikennye ku isi aho ikiro cya Iran mu bakibagurishaga bahaga leta ya Niger amasensi y'amayero 80 munsi y'idolari mu gihe ikiro cya Iran mu cyari ku madolari 200 urumva inshuro 200 barangiza bakirirwa bavuga ngo baje gufasha Afurika mu gihe ahubwo Afurika ariyo ibafasha kandi kuko niko biri njye babikurikirana cyane bariya ba Western ekonomi yabo cyangwa ubwo butunzi bwabo mubona bafite babuvoma iwacu nyuma yo gufata amwe muri twebwe bakaduha ibyo dushaka barangiza bakanyonyuza umutungo wacu batitaye ku bana bacu barwaye za bwaki barwaye za malariya aho tudashobora no kugira vaksi ya malariya ariko mu by'ukuri batari ku vaksi yabuze ahubwo ari ukora n'isoko baducuruzaho n'iyo miti kuko mu cyo twinjiye mu byo twita muri industry ya farmasiko muri ya farmasi ni ikintu kinini cyane kuba tubwira ngo muri Afurika ntibushobora gukora ibindi mwakora ibindi mwakora ibindi mwakora ibindi ako bahari impamvu ituma kugira ngo tuzagumye kuzahazwa no kutindahara kubera zijya ndwara n'ibyorezo atako twabuze amafaranga yo gukora muri research ngo dukore imiti n'iki byose ahubwo kuko batubwira ngo ntabwo mwemerewe gukora iyo miti shobora ikibazo gikomeye cyane abagumye kwibaza cyane mureke rero duhite rwose twikomereza twigire mu burasirazuba bwa Congo turi ku bintu byiriwe umunsi w'ejo hashize ku wa gatatu intambara zari zikomeye uzaranturu cyangwa mu nkengero za kirorirwe aho intambara zari ziri aho 5C wazarindo RDF 23 bari biri barwanira ahantu bita Rusherere ndetse bakazamuka muri Masisi Centre bakajya aho bita za Nyamitaba Sovu ndetse na Rukara ariho rwose hanabereye ibintu bikomeye cyane kuko muri Rukara ubwo bari bashushubikanyije RDF M23 babavanye babakubitiye hariya za Rusherere ndetse Masisi Centre ndetse na Nyamitaba na Gisovu na Kisovu bashatse rero guhita babasunikaga babegereza aho bita Rukara ariko muri Rukara bazanye ko bategeye ambuje iteye ubwoba cyane aho bariya bagabo muri RDF M23 bahaguye bagira hafi kuri 70 bikwereka ko intambara zo hari muri Masisi zikomeje gukomera cyane agatonga intambara nazo zirakomeje bita muri Kanyabayonga abaturage bakomeje guhunga Kanyabayonga murazi ko muri bawerekeza muri teritwari ya Rubero muri Rubero ariko kubera za ntambara n'ubu zari ziri ahantu bita Kibirizi Kibirizi rero ni ahantu strategike strategike za MONUSCO zisa naho zanyuraga zisa neza igiye gutangwa umusada gutanga ifasha ya 2023 kwa igihe bagiye bafatirwa ndetse n'iri ya EAC ibikoresho byagiye bizamurwa cyane cyane ko mubizi ko hari abakomeretse muri kiza Masisi cyangwa aho bita Tongo bazanwa hari urucuro nongeye urucuro na Kiwanja abundi bakabamukana hariya za Nagana baberekeza kuvurirwa hakurya y'umupaka yaho kariya mukamubizi ko hari ingabo za EAC za UPDF za Uganda ariko hirya hakaba hari n'iza MONUSCO ibyo tukaba tubizi ko mu by'ukuri hari mu buryo bumwe cyangwa ubundi ziriya ngabo za RDF 23 bajya babona ubufasha bunyuriyemo hari ibyo cyagiye kirakaza abaturage intambara zirakomeje cyane dukomeje kureba uko ibintu bimeze kwa kabiri murabyibuka ko twari twabonye kwa mbere ni ubu ko twari twabonye intambara zari zabereye ahantu bita Inyanzare Inyanzare ni iwabo wa Makenga aho twari dufite amakuru ko yoherejeyo batayo ebyiri nazo zagiye zisanga y'abandi ariko akaba ari ayo mabombarde akomeye cyane aho batweretse memu no mu byobo babarasa basohokamo akaba ari intambara zikomeje turimo kugenda tureba uko intambara irimo kugenda igenda mu gihe tugeze ku itariki 30 hasigaye iminsi 8 EAC ikagenda bishatse kuvuga ko EAC karamutse igiye Fidesi Wazalendo izahita irebana na RDF 23 rwa rugamba mwamwitegereje abatangiye mu by'ukuri ni ukuvuga ngo itariki ya 8 idushiye byinshi EAC izagenda cyangwa ntizagenda
n'ibisigaye izajya kuri side ya Congo cyangwa izajya kuri side ya RDF 23. Icyo ni ikindi kibazo buri wese turimo twibaza. ES ikagumamo Swati za desida ayo uruhande zabiri niyo kikagenda rwa rugamba ngayo mutegereje kakanya igituma urwo rugamba rutarimo kuba rumutegereje rwa nyuma ruzarangiza byose hagati ya FARDC Wazalendo na RDF 23 imbwa n'umugabo nirwo rugamba rwa nyuma tugiye kureba aho nababwiye ngo buri mujenerali wese agira urugamba rwa nyuma arwana yarutsinda akaba marishali yarutsindwa agapfukama agasaba imbabazi uwo bari bahanganye banyarwanda banyarwandakazi hari inama irimo kubera igiye kubera hariya muri Dubai mu bita Fachi azaba hari Fetsa azaba hari na Kagame azaba hari kereka wenda niyumva ko Fachi hari wenda agatinya kujyayo dutegereje kuzareba uburyo Fachi azadefanda ibijyanye n'ibidukikije cyane cyane ko ubushize mwanya ko yahabwiye ati ibidukije umuntu byangiza umuntu bita Paul Kagame n'intambara ziwe cyane cyane ko bari biriya bigo byose byubaka muri parike y'Ibirunga bikamanuka iyo yose ndetse hari ibiti birirwa batema ibiki byose zirya mbaho birirwa babaza ni ibintu byinshi cyane ubona ko Felix afite byinshi byo kuba azamushinjiza hariya byo turabiziza mu rya Felix ahantu hose abonye opportunities muri domaine zose Kagame zimushinjamo kubera ko ziriya ntambara ziwe zagiye zigira ibibazo bikomeye cyane hariya kaba no kwibaza rero noneho bati birimo birikiriza hehe umuntu bita tugaruke muri diplomasi i Kigali umuntu bita Charles Kayonga nyuma y'igihe kirekire cyane ari ku gatebe ubwo yari ahamagajwe yavuye mu Bushinwa yabaye ambasaderi mu Bushinwa bamwije kuba ambasaderi muri Turkiye nicyo kimujyanye mu magambo makeya muri Turkiye haba inganda nyinshi cyane zikora ibikoresho bya gisirikare agomba kuba ahawe misiyo yo kugura cyangwa kujya gutereta ibijyanye n'iby'intambara no kuvuga kugura ibikoresho by'intambara hariya muri Turukiya niyo misiyo afitemo kuko urebye ukuntu yavanywe mu Bushinwa akazana mu Kigali ku gatebe direct afungirwa iwe aka kanya akaba noneho bamuheza muri Turukiya misiyo nta yindi no kujya kureba uburyo ya shoppinga cyangwa ya negosiya ibijyanye n'ibiturika ibi byose akaba ariyo mpamvu tuvuga ngo ntabwo ari uko ambasaderi bisanzwe ahubwo ajyanywe mu kujya gushaka ibikoresho by'intambara kandi byatangiye kubashirana hagati aho ngaho abandi bajenerali babiri muri Senegal turafite umuntu bita Jenerali James Kabarebe na Jenerali Vincent Nyakarundi bagaragaye bari muri Senegal Dakar muri Senegal aho amakuru y'ibyabo narimo kubatubwira bati abagabo ikintu kibajyanye nubwo bavuze ngo bajyanywe wenda no kujya guhura na diaspora n'iki ntabwo ari byo ahubwo umuntu bita Macky Sall yagerageje uburyo yahindura itegeko nshinga ariko aza kugira ikibazo cy'uko hari umuntu muri opposition w'umujene kandi Sonko umumereye nabi cyane yaje no gufunga abaturage bakajya mu mihanda agapfa bapfa bagapfa ariko bagafunguza umuntu wabo ukabona ko Kagame yaje aze kumugira inama ukuntu nawe yakora lobbying akiba amatora ubundi agahindura constitution n'ibiki byose bikaba byarananiranye tukaba none tubona ko bagiye kujya mu matora hafi mu kwa kabiri ndakeka bako babonye ko ushinzwe serivisi de renseignement bita Nyakarundi ukabona n'umuntu bita Kabarebe ikintu cyabajyanye hariya na amabwiriza barimo muri ushobora gusanga no kuvuga ati niba ukeneye abana bazagufasha mu gihe cy'amatora igihe uzaba urimo kuyiba kugira ngo bataba imigumuko no kukwigumuraho njyewe rwose nzabigufashaho ndi umufurezeri w'ibyo bintu kwiba amatora ndabimenyereye cyane ariko ikigaragara cyo ni uko hari n'ikindi kibazo umuntu bita Makisa arimo gutinya ko nibatora kiba amajwi hazaba nk'ibyabaye muri Congo Brazzaville Congo Brazzaville baratoye uriya Bongo aratsindwa atsinzwe mwabonye ko hari ibyahise biba umuntu bita Macky nawe ashobora kuba arimo kubitekereza ati mu karere ndimo urabona muri Mali uko bimeze habaye revolution Burkina Faso habaye revolution muri Niger habaye revolution biracyari bishyashya ku buryo umuntu bita Macky ari ku kagozi nawe ari kumutirimbwa kuko igihe icyo ari cyo cyose nawe
rero rubyiruko ruri muri opposition rukigiye sonko nago ruzahita rumutumura byo muzayibona abanyeka ko umuntu bita Vincent Nyakarundi n'umuntu bita Kabarebe bari hariya muri kadri yo kuba baterita nk'ikira kabiri nacyo kuzasira security mu gihe cy'amatora igihe Macky yaba yibye amajwi opposition kugira ngo kavuga bashobore kuvuga kama ibi byose ni abanyeka ko ari icyo kintu bigamije turabikurikirana cyane tuzababwira irimo bivamo ntaranga ari kirimo ibi byose turimo turabireba ariko ntabwo ariko ubusa ushobora kubona umuntu bita Vincent Nyakarundi General Vincent Nyakarundi na James Kabarebe bari Dakar muri Senegal mu gihe umuntu bita Charles Kayonga yohejwe kuba ambasaderi muri Turiki tubizi neza ko ariho negosiya intwaro ibi byose ukabona ko mu by'ukuri ari imikino turimo kugenda dukurikirana ariko ubona ko mu by'ukuri twebwe twa igihugu cy'u Rwanda cyanyeje kwinjira muri za game ndetse na businesses cyangwa ubucuruzi buri modi uko tuzabyita ko wabonye ko Kagame ibashaka gukora kwa Makasari ntabwo bizakunda mwabonye ko umunsi ashaka kubikinisha mu nzira itegeko nshinga abaturage bamwe mu badepite n'abaturage bavuze bati Makasari hano ntabwo turi mu Rwanda Kagame yarakubeshye niba ushaka guhindura itegeko nshinga uzajya gutegeka mu Rwanda byo barabivuga ku street abantu bari Dakar barabizi ibinyamakuru babisohora atoyane kuvuga bati Kagame arakubeshya hano ntabwo turi Kigali wende Kigali birashoboka ko i Dakar ntabwo bizakunda ibyo ushaka gukora akabyo tubona kandi koko byanabaye no muri Mozambique Mozambique naho yacatse gushuka umuntu bita Nyusi Philippe Nyusi nawe ngo ahindure itegeko nshinga ariko byaranze ku buryo byanasize ubusembwa bukomeye cyane mu buryo no mu ishyaka ryiwe harimo ibibazo baratoye amatora baratsindwa ubu bari muri vurugu bashaka kwiba amatora Kagame ntacyo yabafasha ariko ibyo bibazo asize ikibazo ari nabyo mwabonye mu kwatuwadera ibi byose mu kubona ko u Rwanda rumaze kumenyekana mu bintu bitandukanye kandi bitari byiza mwahoze mubona mu Bwongereza aho bano bagize uruhare mu kohereza amafaranga Kagame miliyoni ijana na makumyabiri yongeyeho na makumyabiri ni ukuvuga miliyoni ijana na mirongo ine z'amapawundi bohereje mu Rwanda ngo bategure aho impunzi zizaba aho barimo bababaza rwose ibintu bikomeye cyane babigizemo uruhare bati bishobora gute ko mwohereje miliyoni ijana na mirongo ine z'amapawundi nta n'impunzi n'imwe iramanuka mu gihe tuzi neza ko inzu bagombaga kubamo yari ihari bayirukanyemo abana barokotse jenoside ngo no ngo urumva ngo hari ibyagomba gukorwamo gufixingamo kurenovetinga n'ibiki ariko urumva ko mu Bwongereza ishyaka ry'abakozi rikomeje kotsa igitutu ishyaka riri ku butegetsi uyu munsi babwira bati mutubwire ukuntu mwagiranye dilo na Kagame mukamwohereza miliyoni ijana na mirongo ine nta n'impunzi n'imwe iramanuka aho hakaba harimo ikibazo gikomeye cyane ku buryo ishyaka ariko ubutegetsi rifite ibibazo kubera ko ishyaka ry'abakozi ribamereye nabi nk'umwumva ko mu by'ukuri u Rwanda ruri hose mu makudeta ruri mu ndrama konsisiyo ngo bashatse kubwira Nyusi ngo ahindure Senegal Macky Sall byamunaniye nibyo barimo kureba yo niyo mpamvu akarebe n'umuntu bita Vincent Nyakarundi bariho izi ni politiki turimo dukurikira cyane ukongeyeho n'izi ntambara zo muri Congo yaruka ukuntu ko ari bikomeye cyane abanyarwanda kazi twa twabwiye ngo kuri radiyo ubumwe tubakurikirana n'amakuru tugacukumbura tukabwira ibiba bihishe inyuma cyane cyane ko buriya kwisobanurira biba bitambuka hari ibyo batubeshe mu diplomasi ariko twebwe tuza twibazanira ku isahane kugira ngo namwe musobanukirwe ejo n'ejo bundi hatazagira ikibatungura murakoze rero mwe kumwe na Francois Mugiye mu bwo ku buyobozi bwa radiyo ubumwe naho utaha turi kumwe.